tumugabo yambujije kujya ntanga umushahara nkuko twari dusanzwe dukora yanantunganyije ambwira nabi noneho uwo mugore amaze kubibwira pasteri uwo mu pasteri nabwiye ko twamwubahaga nk'abana be akadutwara uko ashatse nubwo yari umunyeshuri mugenzi wacu kuri universite ariko yadutwaraga uko ashatse yahise abwira uwo mugore ngo urabona uriya muntu winjiye mu idini ntabwo azi n'Imana ntarayimenya nta nubwo azi gukorera Imana none agiye kukubuza gukorera Imana aramubwira ati uhereye umunsi ntuzongere gutaha mu rugo rugo kuko yajya ava ku kazi agataha kwa pasiteri umugabo aza kubona ko umugore atagitaha mu rugo yafashe ibihe byo gusenga kwa pasiteri avuga ati buri umugore wanjye akunda gusenga ahareka njye kureba ko ajya gusengera muri rya dini ryabo noneho aza kumushaka kwa pasiteri ahageze ntibamumwereka ahubwo umugore wa pasiteri atangira kumutonganya ngira ngo yahaje inshuro ebyiri nyuma y'inshuro ya kabiri uwo mugabo yari umuntu woroshye cyane yaragiye ahita yiyahura twumva itangazo ko yapfuye tumaze kumva itangazo ko yapfuye ngewe ijwi ry'Imana ryaransanze aho narindi burasirazuba aho nakoreraga rirambwira ngo nakubwiye kuva muri iri dini uranga none dore ibibazo bitangiye kuvuka nawe nuhatinda uzahura n'ingorane ubwo iryo jwi narigendeyeho cyane noneho nubwo nari nkiri kumwe nabo ariko ntangira kugenda nanjye njora ndeba neza niba ibyo batwigisha koko ari ukuri cyangwa ari ubuyobe nibwo rero natangiye nanjye kugenda mbwira umudamu wanjye nturabizi ngiye kuva muri iri dini umudamu wanjye ntiyabyumva mubwira ko ari ijwi ry'Imana numvise ntiyabyakira ariko igihe kiza kugera wa mpasteri haza guhagurutswa nkete zo gushakisha uburyo bwo gushaka gusobanukirwa urupfu rwa wa mugabo wa wa mugore wari wiyahuye wa mugabo rero baza kumenya ko yiyahujwe n'ibibazo byo muri iryo dini hanyuma batangira gukora nkete none wa mpasteri atangira kujya kwepa izo nkete atangira kujya tura ahantu yihishe kuburyo igihe cyaje kugera aratubwira ngo we n'umuryango we n'umugore we n'abana ngo Imana ibatumye Uganda noneho baza kutubwira kudusigira inshingano y'ibyo tuzasigara dukora hanyuma bo baza kurira imodoka bajya Uganda ariko yo mu kugenzura nge nabonye ko icyo gihe bahungaga izo nkete zari ziriho ubwo igihe cyarageze bo baragenda hanyuma twe dusigara hano mu Rwanda dusigara dukora imirimo y'iryo dini ariko njyewe ndi mu ntambara zo kurwana n'iryo jwi ryambwiraga ngo ntimve muri iryo dini ubwo rero bamaze kugenda nakomeje kubyumvisha umugore wanjye ko tukwiye kuva muri iryo dini kuko ari idini ry'ubuyobe noneho umugore wanjye ntiyabyakira atabyakiriye ahubwo ajya kubwira abandi ko njyewe navangiwe ndi gushaka gutuka umurimo w'Imana icyo gihe niko babyitaga noneho njye naje gufata icyemezo hanyuma subira mu itorero rya Pentecote maze gusubira mu itorero rya Pentecote umugore nawe afite icyemezo cyo kunyanga ngira ngo ngeze ku gice cy'uburyo nasohotse muri ubwo buhamya nako muri ubwo buyobe hanyuma n'uburyo ndaza kubabwira n'uwo ntambara nahuye nazo mu kugaruka mu itorero rya Pentecote n'uburyo umugore wanjye yaje kwanga kubana nanjye tukageraho tumara imyaka 14 tutari hamwe ubwo rero muri icyo gihe abo bajyaga Uganda nibwo nanjye nafashe icyo cyemezo cyo kuva muri iryo dini igihe kiza kugera noneho njyewe nkomeza akazi ko kwigisha nari nahawe hari iburasirazuba muri mu ishuri rya secondaire noneho umugore we aguma hano i Kigali ariko nkajya muzunza musanga mwigisha mubwira ngo tuve muri iri dini aranga noneho babandi bagiye Uganda wa mupasteri watuyoboraga n'umugore we baje kugeza igihe baragaruka bagiye bagarutse rero noneho bahita babuza umugore wanjye kongera kubana nanjye nazaga muri weekend ndangije akazi nkaza nkaba mu rugo nkasubira mu rugo kwambe ku kazi kwa mbere mu gitondo ariko aho baziye umugore wanjye bahise bamwimura mu nzu twabagamo twarakodeshaga icyo gihe hanyuma baramutwara bamutwara mu rugo iwabo bamutwaye mu rugo iwabo mbura uko nongera kuza kubana nawe na kuko najinje mu rugo nsanga yarimutse atambwiye aga cyo gihe yakoraga kuri hoteli yitwaga Alpha Palace hari Remera hanyuma sanga nako yarakaritse noneho nyuma y'igihe gito aza kunsura ku ishuri
arambwira ngo yabonye ko nshaka kumutandukanya na bene se kuko navuye mu idini ryabo none yahisemo kuba ari njyareka ndamubwira nti si urubona ihereza riri ko twasezeranye kubana karamata none ukaba ushaka ko tutabana ngo ya ngo nago tuzabana tutari mu idini rimwe tudahuje imisengere ngo ibyiza nuko wagaruka ndamubwira rero ninafashe icyemezo kandi kitantunguye cyo kuva muri idini kuko ari kimana yashakaga nti nago nshaka kurigarukamo ndamubwira nti cyakora nushaka ko tubana tuzakomeza tubane wenda igihe kizagira Imana ikwigishe nawe ikwereka inzira ukwiye kunyuramo nuko arambwira ati rero yaraye aho mu rugo aho nakoreraga buracya arambwira ati ndatashye ariko ndavuga none ndaguherekeza ngiye kumenya naho usigaye uba kuko aho twa aho narinzi yabaga najyaga musanga yari yarimutse noneho ndamuzana nawe tugira hariya Kicukiro aho bari barimukiye hanyuma aho Kicukiro bari batuye sanga arabana n'abandi bo muri iryo dini nuko ndahabona nisubirira mu rugo muri icyo gihe rero nsohoka muri iryo dini nari maze kubyarana nawe umwana umwe w'umukobwa nsohoka muri iryo dini yamaze kugira nk'amezi atandatu nuko dukomeza rero kubaho gutyo ariko umugore adashaka guhindukira ngo tubane mu idini hanyuma n'icyo gihe kigeze cyo kumwimura bakamujyana iwabo ntabwo twongeye kubana ukundi cyakora nkamusura kansura ariko ntituvuge rumwe mu byerekeye guhindukira cyangwa mu mibanire yacu ukabona ko hajemo igitotsi umugore adashaka kwemera ko twabaho twabana tutari mu idini rimwe igihe cyaje kugera noneho mba mupasteri akomeza gushuka uwo mugore akamubwira ko atanakwiye kunsuhuza ko nabaye umupagane uko iminsi yahitaga bamwigishaga byinshi agomba gukora byo kugira ngo nyereke kanyanze gusa ngiyewe naza ugasanga ntashaka kunyakira ntashaka kunsuhuza naza nje gusura umwana twari tubyaranye ko yarakiri mutoya amufite amwonsa naza agashaka kwanga ko mbonana n'umwana kwanga ko musuhuza cyangwa n'icyo muzaniye niba hari ibyo naguze byo kurya nabimuzanira wakambwira ngo ahubwo azajya bijugunya ngo ntaga azajya bimuha nuko ubwo rero ntangira urugamba gutyo rwo kubana n'umugore nabi kubera iryo dini nari nsohotsemo igihe rero cyaje kugera noneho nza kubwira umugore aza kumbwira ngo ntagashaka kunzongera no kumusura nitwaje kureba umwana none arambwira ngo niba ari umwana nshaka nimutware icyo gihe umwana yari akiri mutoya cyakora yari amaze kugeza nko mu mwaka umwe n'amezi atandatu ndavuga nti umwana nago namujyana akiri muto akiri kwibere reka mbanze njye kugisha inama negera imiryango yadushyingiye negera umuryango wanjye negera umuryango w'umugore mbabwire ibyambayeho ejo ntazajyana umwana bakagira n'impungenge igihe cyaje kugera rero negera umuryango w'umugore nabanje kubitekereza umuryango wanjye hanyuma nabo baramfasha tubigeza ku muryango w'umugore hanyuma igihe kiza kugera abo mu muryango w'umugore barambwira bati turashaka ko kuzaza ukajya kutwereka aho uwo mugore atuye hanyuma tukareba kuko ibyo tubwira niba mwaratandukanye ko ari by'ukuri nuko musaza we mukuru niwe yarasigaranye ababyeyi be bari barashaje hanyuma aza kumpa igihe hanyuma araza azana n'umubyeyi wanjye azana n'undi muramu wanjye wari ufite mushiki wanjye kwa mama wacu hanyuma baraza njya kubereka uwo mugore atuye ngize amahirwe kuko nari namubwiye nti ndaza kumusura nsanga yagumye mu rugo ariko ababonye agwa mu kantu atunguwe n'uko nzanye n'abashyitsi barimo musaza we hanyuma tuhageze aratwakira aratwicaza nuko musaza watangira kumubaza amakuru ati ko umugabo watubwira ko mwatandukanye ko mutakibana utagishaka ko mubana bimeze bite watubwiye ayo makuru noneho umudamu yanga kugira icyo abatangariza akavuga ngo ntabwo ashaka kubana nanjye gusa musaza we akamwinjira ati se yagukoreye iki icyaha yagukoreye ni iki ariko umugore ntashake kuvuga na kimwe hanyuma igihe kiza kugera musaza we aranyinginga yavuga ati rewe umugore ndabona ntacyo ari kuvuga kandi ntabwo twafata icyemezo cyo kuvuga ngo utware umwana wawe igihe tutarabimenyesha abandi bo mu muryango noneho arambwira ati rero uwo mukobwa afite uwo mudamu wanjye afite nyirarume aho yabaga kwa nyirarume hari Nyamirambo arambwira ati tubanze tujye kubibabwira nabo babimenye
ndetse nanjye nzabimenyesha mu muryango bandi hanyuma nyuma tuzaguha uburenganzira utware umwana wawe. Ubwo rero byagenze gutyo koko tuva aho ngaho tujya aho kwa nyirarume tuhageze tubatekereza amateka baratubwira bati rero niba umugore koko yanze guhana n'umugabo kandi niba adafashe umwana wawe neza twebwe turumva nta mpamvu yuko utamutwara niyemera kumuguza amufati nuko ubwo tuza gutandukana ari cyo cyemezo dufashe gihe cyaje kugera koko nkajya subira gusura umwana ariko sinahita mutwara hanyuma uko ngezeyo nkasanga umwana umukozi yari umugore yari yarahawe akazi n'uwo mupasteri ko gucuruza acuruza igikondo ariko agasiga umwana n'umukozi akenshi nageraga mu masaha ya saa saba nje kumureba hanyuma nkasanga umwana arakingiranye umukozi yagiye ku isoko yatinzeyo yaza agasanga umwana arimo ararira mu nzu akingiranye. Uko rero niko nabonye ko bikabije ko akunze kumukingirana akamusiga gutyo umwana yakanguka akarira wenyine naje gufata icyemezo hanyuma ndamubwira rero noneho umwana ngiye kumutwara ndabona utakimufashe neza. Umudamu nawe yambwiye ati nta kibazo utwara umwana wawe nta kibazo. Umwana aramumpa aramutegura aramumpa njyana n'umubyeyi wanjye mama wanjye turagenda aramuduha turamutwara hanyuma mushyira mu muryango wanjye bari haririrwa. Igihe rero cyaje kugera ubwo maze gutwara umwana noneho wa mudamu yarushijeho kwinjira muri iryo dini cyane n'imikorere yaryo abaye nk'ubohotse we ajya ambwira ati numvaga mbohotse nta kindi kikimfata n'umwana umunkuyeho numva ngiye gukorera Imana neza. Noneho yinjira muri rya dini cyane ariko uko aryinjiramo niko yarushagaho kugira urwango rwo kunyanga ndetse rwo kutanyibuka byo kutantekereza nk'umugabo we. Igihe rero cyaje kugera njyewe ijwi ry'Imana rikomeza kunsanga rirambwira rero noneho hari imirimo nshaka kunkorera mu itorero rya Pentecote kandi ugomba gutangira guhamiriza abantu iby'iyi nzira y'ubuyobe kuko icyo gihe hari harimo ibice mu itorero abantu bari gusohoka mu itorero abandi bari kuvamo bagashinga yandi madini cyane cyane bitwaje icyo gihe hariho ikintu cyitwa guhunga udukombe ngo twari tuje muri ADPR kwigaburo noneho hano muri Kigali itorero rimo ricikamo ibice. Gerera Imana impu butumwa bwo kubwira abantu kugu amadini barimo kugenda bashinga atari mu mugambi w'Imana ahubwo nuko bagomba kurwana intambara nziza yo kuguma mu itorero bakarisengera bakaribera amaso ko Imana ari ibasha kuzarikiza ibitero umwanzi Satani yararigabyeho. Muri icyo gihe rero ntangira uwo murimo wo kuvuga ubutumwa mbwira abantu kuguma mu itorero bakarisengera bakaribera amaso. None icyo gihe uko nagendaga mvuga ubutumwa babandi nasohotsemo muri iyo dini bagendaga banyumva bakavuga ngo ngenda mbasebya bakarushaho none kunyanga kurushaho kuburyo najyaga njya kubasura bakanga kunkingurira wenda nshatse gusuhuza umugore cyangwa kubareba. Icyo gihe njyewe sinacika intege nkomeza gukora umurimo w'ivugabutumwa. Muri icyo gihe rero nkora umurimo w'ivugabutumwa nibwo naje guhabwa ubutumwa bumbwira ngo ninjye igitarama nza kujya igitarama njya kureba ababyeyi bavuye ahantu hitwa Ikabera. Abo babyeyi ni ababyeyi babanaga n'umuhanuzi witwa Mariamu. Abo bantu ni abantu bigishijwe n'Imana ko Mariamu yari umuhanuzi w'Imana yamaze imyaka myinshi atarya atanywa abantu babibona n'ababibona yajya guva mu mubiri akajya mu iyerekwa akaza akababwira iby'Imana yavuze. Rero Imana irambwira ngo ningende banyigishe. Ngezeyo nicaye iminsi mike hari mu kiruhuko baranyigisha ariko icyo bambwiye ko nabanje kubaha ubuhamya bw'ukuntu nasohotse mu itorero rya Pentecote n'ukuntu twashinze idini mbabwira n'uburyo Imana yangaruye muri iryo dini muri iryo torero rya Pentecote. Noneho barambwira bati Imana impamvu yakugaruye nuko ugomba ariho ugomba gukorera umurimo w'Imana kuko hari ijambo banyigisha barambwira ngo Mariamu yajyaga abigisha akababwira ngo uyu muntu avuye mu itorero ryamuhesheje agakiza akamenya kwihana ibyaha akuzuriramo umwuka wera ngo iryo torero iyo ritaye ngo ububaye nk'umugabo wataye umugore we bisezerana kuko burya ngo imirimo y'Imana yawe niho ibiri n'ibisezerano byo gukorera Imana ribariri cyangwa ubaye nk'umugore nawe wataye umugabo we wisezerano. Nuko barambwira bati rero icyo Imana yashakaga ni uko ugaruka ugakora imirimo yawe mu itorero yaguhamagayemo nicyo kizatuma
kizayihesha icyubahiro nicyo kizatuma ukomera muri uyu murimo. Naje kumvira icyo gihe nca bugufi ngenda nsaba imbabazi mu itorero nakirizwagamo aho mvuka mu karere ka Kamonyi, hanyuma bamaze kunyakira ngaruka mvuga ubutumwa mu itorero nkuko nari nabivuze mbere. Ngenda mvuga bwa butumwa Imana yampaye bwo kudasenya itorero no kuritaricamo ibice. Hanyuma muri iryo vuga butumwa nakoraga niko nakomezaga no gukurikirana umugore wanjye, kuko ijwi ry'Imana ryarambwiraga ngo uriya mugore niwe naguhaye, ntabwo ugomba kumureka, nawe n'umwana w'ubugingo ugomba kumukurikirana.